Ndabaramukije abakunzi b'ikiganiro Ibyo Namenye mu Buzima. Nta gushidikanya ko ikintu cyose ukoze igihe kinini kigusigira ubumenyi. Ariko si ibyo gusa. Hari igihe uba wumva hari ibintu bitandukanye nawe wibwira ko uzi, ko nta gishya ukeneye kumenya. Ubuzima bwanyigishije ko buri gihe atari ko biri. Hari igihe natekereza ko mfite ubumenyi buhagije, ariko nkaza gusanga ko ibyo nzi atari byinshi nk'uko nabitekerezaga. Ibyo byamfashije guca bugufi. Abahanga batandukanye bagiye bavuga ko iyo umuntu aretse kwiga aba atangiye gupfa. Undi muhanga nawe yaravuze ngo ikintu kimwe nzi ni uko ntacyo nzi. Mu by'ukuri si uko nta kintu umuntu aba atazi. Ndetse n'iyo ushaka akazi bagusaba uburambe, kuko baba bibwira ko hari icyo wamenye kandi icyo wamenye ubasha kugikora neza. Ibi rwose ni ukuri, kuko iyo umuntu agitangira gukora hari ibintu byinshi bitakara, harimo n'umwanya munini akoresha yiga akazi. Ku rundi ruhande, nasanze ko hari igihe ubwenge bwacu butubwira ngo ibi urabizi, cyangwa se uriya nta gishya wamwigiraho. Rimwe na rimwe ugakwamira ku bitekerezo byawe kuko wumva ibyo wamenye ubizi neza. Kuba hari ibintu uzi neza ntibyakubuza ko ukomeza kubyiga no kugira amakenga ndetse no gukomeza kugisha inama. Iyo waretse gushaka kumenya, biba bishoboka ko utangira gukora amakosa menshi. Hari igihe byangoraga gufata umwanya wo kurahura ubwenge ku bantu nduta, kuko numvaga umuntu ufite icyo ansumbije ari we wanyungura. Ariko ubu naje gusanga ari abo nduta mu myaka cyangwa mfite ibyo ndusha nabo banyigisha. Ibyo byamfashije kwiyoroshya ndetse no kubasha gutega amatwi abantu bose, mfite amatsiko n'ubushake bwo kumva ibyo bavuga. Ibi ntibivuga ko naretse kwigirira icyizere, ahubwo icyizere ngenda nyongera kuko ntarambirwa kwiga kandi bigatuma nishimira abantu batandukanye banyigisha. Bituma mba grateful. Abo banyigisha harimo abo nzi n'abo ntazi, ariko bagize ishyaka ryo gushyira ubumenyi bwabo ahantu abantu batandukanye babusanga. Icyo navanyemo nk'isomo ni uko kumenya byinshi byatumye nsanga ngikeneye kumenya. Bityo sinziyima gushaka kwaguka mu mitekerereze igihe cyose nzaba nkibishoboye. Gubwa neza muri byose, maze dukomeze dusangire ubuzima.